Ni wowe wanshyize muri groupe y'ubukwe bwawe? Eee, ni njyewe. None se duherukana ryari? Duherukana 2012 tukigana tronc commun. Aha, ibaze kweri, tukiga tronc commun ntiwanamamagaye unamvugisha. Nese Bosco niwe wamushyizemo? Eee. Nese Bosco yowe ko yapfuye, mwana? Eee, ye baba we, burya Bosco yarapfuye se? Bosco yapfiriye hamwe na Mutesi, kandi na Mutesi nawe niwe wamushyizemo. Utangiye gutwereza n'imirambo koko? Yiwe yiwe yiwe, na Mutesi se nawe yarapfuye? We nyine, niyo mpamvu ushyira umuntu muri groupe y'ubukwe, ntiwamuhamagaye ngo umenye uko ameze, ntimuherukana, ntiwamenye n'uko anabakiriho, none mutangiye no gutwereza abapfuye, mwana. Mama yangu. Ibaze ko arabona niringeye yuko bagiye kuntwerera menshi we. Game over. Mbere yo gushyira umuntu muri groupe y'ubukwe, manza umuhamagare, umubaze amakuru, umubaze uko ameze, umubaze nimba yanakwemera kujya muri groupe y'ubukwe. Nabyo ni gufata nimero y'umuntu wateruye ushyizemo ubu se, none kugiye gutwereza aba Bosco kandi ari imirambo, ubu barava ikuzimu bagutwerere se? Jina la Yesu, mundebere uyu muntu kuko urimo satani sha. None se grand frère wawe ko muzi ari umukene koko, biriya 300,000 mwamwanditseho mu bitanze mu kuri liste? Nabonye grand frère ngo yitanze 300,000, yatanze koko? Reka reka shaka, kariya ni agatwiko. Grand frère se yatanga? Ni agatwiko ko kugira ngo bose batwerere menshi, we ntiyatanga, ndabizi. Ngaho da, umva, ngenda gutwerera kuko twiganye, nta kibazo ndagutwerera, ariko ibintu byo gutwereza abantu mutabanje kubabwira, ukamushyira muri groupe ntazi ngo ninde, akareba amazina yo muri groupe ntazi ngo ninde, akabona amafurebo muri groupe ntamuzi, akabona muri groupe harimo witwa Pereteto, nk'iryo zina niwe bwo bwa mbere aryumvise. Oya, ujye umanza uhamagara umuntu, umubaze amakuru ye, ngo n'umushyira muri groupe. Urakoze cyane Danizo, urakoze cyane. Umva, inkunga yanyu irakomeye cyane mu bukwe bwacu. Umva, urakoze cyane kabisa. Eh, sawa, nta ribi, ubukwe tuzabutaha. Sawa, nta ribi. Sawa. My lord, I wonder. Abantu bashyira abantu muri groupe mutabanje kubahamagara, uza twereza, ugatwereza n'umurambo kweri.